araza kugira uyu mubyeyi araza bankura mu rugo napfuye ndi intumbi bazana hano sinari nzi nuko naje nahekwa ku igare simbizi ubwo nyine baranzana baransengera hano uyu mubyeyi nyina njyaniwe iyo narindi nahamaze amezi 2 sinavugaga mbona ndavuze mbona ururimi ndavuze nzanzamuka ndeba hondi sinari nzi yondi mbona ndyamye ahantu ntazi ahantu ndi nahageze ati waje gutya nyine ubwo nyine nera ko ati wari wapfuye ndavuga ati ese ubu narwaye bikira ugakomeza uyu mubyeyi aransengera kuwe yanjyanirwa aransengera yitaho akangira mu butare aho nari ndyamye ngiye kubona mbona umugabo muremure araje nari narumye ndi ikatsi nta maraso mfite mu mubiri mbona umugabo yangiriye mu butare y'uyu mbona umugabo muremure araje arampfukamira iruhande numva nshyize hano numva ngo nkongereye amaraso umugabo muremure munini w'igitugu nkongereye amaraso bukeye bucya numva mfite mu bwenge mbasha n'uruvuga uyu mubyeyi yaje mu gitondo ndabimubwira nabonye umugabo umuremure arambwira ngo anyongereye amaraso ubwo nyine nuko ni Yesu wakoze niko byagenze ngenda nzanzamukira nkongera nsengera ndavuga ati nindamuka ngize nkavuga nkagira icyo nkora imbere y'Imana yewe nzaja guhigura ku rusengero ntabwo umuhigo nanjye n'icyacu n'iro kunsengera nawe nzagira icyo mugenera none Mana nangiza umunsi n'uri wageze naje guhigura icyo Imana yangeneye yewe naguze ihene y'ibihumbi 10 ndayorora kugira nzahigure umuhigo biranga ihene nkajya nza gusenga hano naza nagera mu rugo nkasanga bayicokoye igiti mu jisho iri kumira amaraso ihene yenda gupfa ihene nyine ibaho gutya igeze aho ngaho irigendera ndavuga ati umuhigo nahise sinzawutenguha nzakomeza nagiye ngura inkoko za koroyira 2 ihene maze kuzigura inkoko ndazigura maze kuzigura ndazore abantu bazifata bakazica amababa bakazica n'imirizo zikabiri n'ubuhuri inkoko mbura ukuntu nabigenza nazo ziba zirahise ndongera inkoko hari sigaye ndayigurisha ngura udukwavu ndavuga ati Mana uzamfashe izi nkwavu zibeho nzajye guhigura umuhigo nahise udukwavu ndatworoye urukwavu rubyara abana 10 igikara kiraza kirazikuta zirapfa ubwo sinakomeza karokotsemo kajya mu kandi kumba nari narazubakiye niko nabashije kororoza mbona nabyajije mbona rurabyaye ndavuga ati wa muhigo ubanza ugiye sinaza ngo duhinja tw'inkwavu ndavuga ati ndazajyana zikuze ndaho nyine nkomeza kuzirinda inkwavu zibaho none nizo naje guhigura umuhigo harimo inkwavu eshatu rumwe uraruha icya 10 urundi nigura umuhigo urundi bigenere wansenge ngaho rero bikore mushumba ngo niyeshe umuntu umugisha atanga icya 10 cy'urukwavu mu nkwavu yoroye uru ni urw'icya 10 ni icya 10 uwo ni umuhigo icyo ni icya 10 muhagarare neza birahimba pasite sengera uwo mumama nigire hino amusengera amusabire umugisha
Mana ishobora byose, tuzi neza yuko wari ejo n'ubundi ukiri, niko uhora iteka ryose. Mu izina rya Yesu, watabaye mushiki wacu yararwaye atabasha kuvuga bikomeye, aryamye atabasha kubyutsa. Mana warahabaye uramubyutsa ndetse uramuhagurutsa, none naragenda. Mana muri uwo mwanya rero yongeye kuzana cya 10, azana n'ishimwe, yongera kuzana n'umuhigo, kandi yongeye kwibuka n'uwamusengeye yuko agicyo agomba kumugenera. Mana muri uwo mwanya rero tumushyire mu burinzi bwawe, umurinde igitero cy'abadayimoni mu izina rya Yesu, umurinde imyuka mibi mu izina rya Yesu, umurinde umufashe ukomeze kumurengera. Mana muri uwo mwanya tumushyire mu burinzi bwawe. Mana kugira ngo umucyo wawe ukomeze kumumurikira, kandi ubwiza bwawe bukomeze kumubaho, amahoro yawe akomeze kuba kuri we, kandi batubwirize yuko nitwavuga amahoro hazaba amahoro. Mana muri uwo mwanya twongeye gusaba amahoro. Mana tuvuze amahoro abe muri we, abe mu muryango we, abe mu bikorwa bye, mwigaragarize. Mwami ikibaraga umufashe, murengere, kandi ukomeze kumwitaho. Turasenya imbaraga z'abadayimoni mu izina rya Yesu. Abadayimoni bamuhiga turabirukana, turasenya, turatwika, turarimbura mu izina rya Yesu. Mana kugira ngo umufashe, kandi ukomeze kumutwikiriza amoya yawe, ubundikire akomeze kuba mu burinzi bwawe, kandi umufashe umugisha akomeze kumusakaraho, haba mu mudugudu, mu byo akora byose ukomeze kuba umugisha, kugira ngo bimenyekane yuko bitira izina ryawe. Urakoze kubyumvise mu izina rya Yesu, amen.